Shimi Imana yo mu ijuru, Imana yaturinze, Imana yabanye nawe, yabanye nanjye, kandi Imana yatuzanye mu nzu yayo. Ijambo rero Imana yampaye ngo mbazanire riravuga ngo abo Imana ishaka ko bayisenga. Amena. Abantu bose barasenga, ariko hari abo Imana ishaka ko basenga. Kuko Yesu yaravuze ngo avuga mwami, mwami, ntabwo ari bo bazajya mu bwami bw'Imana. Bavuga ngo mwami, mwami, ntabwo ari bo nzi. Abahanura mu izina ryanjye ntabwo ari abo ngabo nzi. Ahubwo tugiye kureba abo Yesu ashaka ko bamusenga. Amena. Reka umusomyi ayongera dusomere muri Matayo 6, Matayo 6, umurongo wa 9 kugeza ku wa 10. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditse ngo nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Amen. Amen. Aya ni amagambo Yesu yabwiye abigishwa be, bamubajije bati: ese Databuja, ko Yohana Umubatiza yigishije abigishwa be gusenga, wowe kutaratwigisha gusenga? Yesu arababwira ati: rero mwebwe nimujya gusenga, muzajye musenga gutya. Arangije arababwira ngo nuko nimusenga mujye muvuga mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka we mu isi nk'uko bibaho mu ijuru, n'ibindi byinshi, no gusaba ibyo kurya n'ibindi. Ariko aha ngaha Yesu yavugiraga mu migani, uyu murongo wa 9 n'uwa 10, Yesu yari arimo abigisha abantu bakwiye gusenga barimo. Yari arimo ababwira abantu bakwiye gusenga barimo. Mbere y'uko ubwira Imana, mbere y'uko usenga, aha hantu hahishemo ibanga ryo kuvuga ngo ni bande bakwiye gusenga Data. Kuko Yesu yavugiraga mu migani rero, yaduhaye Mwuka Wera ngo ajye abidusobanurira. Ababigishwa be bajyaga bamusanga akababwira, ariko papa hariya washatse kuvuga iki? Akababwira. None natwe yadusigiye Mwuka Wera ngo aze atubwire ngo se hariya Yesu yashakaga kuvuga iki? Amena. Tugiye kureba rero aba bantu ngo nuko nimusenga mujye muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru. Ikintu cya mbere kugira ngo usenge Imana, ugomba kuba uri umwana. Ntabwo wakwita umuntu wese ubonye ngo papa. Iyo bimwise yumva ari agatera imwe nk'uko, ariko umwana aragenda akabwira se akunze. Ubu ngubu ntabwo wagenda imbere ya perezida wacu ngo uvuge ngo papa, uri papa w'igihugu, mpereza umunani. Kubwira ati: ariko ntabwo nkunze, mfite abana bane, abo ni bo bandikiye umunani. Ugomba kuba uri umwana. Ushobora kuba wakwita uncle papa, ushobora kuba wakwita inshuti ya so papa, ariko kugira ngo isa kwemere nk'aho uri umwana nuko aba yarakubyaye. Iyo agiye gutanga umunani arawuguha, iyo hari ikintu cyiza yifuriza abana be agushyiramo. Abata abana banjye basiga ahantu heza, abana banjye ngomba kubasevingira gutya, abana banjye ngomba kubashakira abarimu babigisha. Kubera iki? Ni abana be. Rero kugira ngo usenge Data, ugomba kuba uri umwana. Umuntu wese usenga uvuga ngo mwami, mwami, ntabwo ari Imana yemera, ahubwo abo yumva ijambo akaba ati: iri ijwi ni rya kanaka, aba ni iry'umwana wanjye. Umwana wawe aho yaba ari hose, ririye hari mpita wumva ko ari uwawe. Si iby'ababyeyi, waba papa, waba mama. Umwana niyo yaguhamagarira ari utwana twinshi turi gukina, akana kagahamagara ngo papa, uhita wumva ko iryo jwi ari iry'umwana wawe. Amena. N'Imana rero kugira ngo yumve ko ukwiye gusubizwa nayo, kuri umuntu ukwiye gusenga, irabanza ikumva iryo n'ijwi ry'umwana wanjye. Amena. Imana rero yabyaye abana babiri, ifite abana babiri, ifite umwana wo mu rugo, ikagira n'umwana w'ikirara. Amena. Umwana wo mu rugo murabizi ni umugani Yesu yaciye. Umwana wo mu rugo ubundi aba ari mu rugo, agakorera ababyeyi, akava kwiga akaza mu rugo, bamutuma agatumika. Umwana wo mu rugo ni uwo mu rugo nyine, aho umubyeyi amushakiye aramubona. Kandi uyu mwana wo mu rugo ibintu byose burya neza, ariko ikibazo hari igihe umwana atabimenya. Niko aba bana wa mugani Yesu yaciye tutari butindeho ngo umwana wo mu rugo yigeze abwira se ngo ariko papa, ngo kubera iki ngo uyu mwana w'ikirara murumuna wanjye yagiye agafata ibyo wamuhaye akabyayisha irari rye akagenda
akabipfusha ubusa none araje uramwakiriye urangije umubagiye akabibimasa ngo Yesu cyangwa data abwira umwana ati biri muri urugo byose ni ibyawe uyu weri yaragiye aragarutse reka tumwishime ariko wowe biri muri urugo byose ni ibyawe ikibazo hari igihe umwana bari mu rugo ariko ntamenye ko biri mu rugo byose ari ibye aho kugira ngo ashake amavuta ku mana akajya mu bapfumu ngo bazamwemere aho kugira ngo ashake umugabo uvuye ku mana akajya kugirirwa yiteretera afite wabeshya afite abo yagiye kubwira uyu muzashakira akantu k'agati nanjye ngira igikundiro kandi umugabo burya n'uwawe upfa kuba uri umwana mu rugo ugasanga ntuzi ko ibintu byose data afite ari ibyawe ahubwo ukajya kubishakira hanze ntubifate uyu mwana rero afite ibibazo uri umwana mu rugo waretse ibyaha uri umukozi w'imana ni gute ujya gushakira umugabo hanze kuki wumva kuzabona umugabo ariko wisize amavuta arimo imiti kubera iki wumva kuzabona imodoka ari uko watetse imitwe kubera iki wumva kuzarya ari uko wahanuriye abantu ibinyoma kandi uri umwana wo mu rugo rero ugomba kumenya ko uri umwana wo mu rugo kandi bya so byose ni ibyawe ujye ubimusaba rero nk'usaba so nk'uko ibaze ufite umwana mu rugo yajya akenera ikintu akajya guca ku mukozi cyangwa se ku muntu ucumbikiye kavagiye musabire papa umugati wakwishima genda ubwirire mama ko kamambiri zashize wakwishima rero abana bo mu rugo bafite ikibazo cyo kugera kuri data baciye ku bandi bantu kandi Yesu yaravuze ngo umwere impamvu yakubiswe zamwe akababazwa kwa kundi agakurwa ubwanwa akambika ikamba ry'amara agira ngo usigerereyo none afite ikibazo cyo kujya kubwira abandi ngo nzasubizwa ari uko kanaka nsengeye ngo nzatanga ibitambo hariya ngo nzahereza umuhanuzi amafaranga agire ku musozi kandi uri umwana mu rugo uyu mwana afite ikibazo papa wawe arategereje mubwire ko ukeneye ibi n'ibi Yesu yaravuze ngo nimusaba muzahabwa kuko usaba ariwe uhabwa ntabwo yavuze ngo usabira iyo urumva Yesu byari kumunanira kuvuga ngo aba basabira niba urumva ibyo byari kumunanira ariko yaravuze ngo usaba niwe uhabwa none wowe usabisha uri umwana ariko kubera icyo utazi agaciro kawe mu maso ya kubera iki papa wawe utamwizera nibyo umwizeraho imbaraga ariko wumva utiyaminiye imbere ye ntiwiyemera nk'umwana ibyo bintu ntabwo bishimisha data amena ugomba kuba uri umwana mu rugo ukamenya ko papa wawe agukunda nujya kumusaba ujye ugenda nk'umwana upfa kuba hari ibyo wahinduye si byo warahinduye ntukiri umusambanyi ntukiri umusinzi wavuye mu isi waraje uba umwana ngaho rero ujye usanga so nk'usanga papa wawe amena abagize amahirwe yo kugira ababyeyi nuzi ubusabane umwana agirana na se cyana nyine rero uko ugomba gusanga papa wawe nk'usanga so mu mubiri cyangwa nyuma umwizeye icya mbere kuko ibyo bintu abishoboye icya kabiri uzi ko agufitiye impuhwe amena niba wacumuye maze uragenda ukamubwira ngo mbabarira akakubabarira none umwana wawe yacumuye uhita umwirukana mu rugo ntumukubita warageze ukamugaburira ukanamuha minerivari niyo wakoze ibyaha Yesu yaravuze ngo niyo byatukura tukutuku kuba uri umwana ndakweza ugahinduka nka shelegi rero umwana biba ikibazo iyo adaha agaciro umubyeyi we n'urukundo umubyeyi amukunda yaravuze ngo ko yaduhaye umwana w'ikinege azabuzwa n'iki kuduha n'ibindi byose ariko ntabwo tubiha agaciro nicyo kibazo ikindi umwana data yabyaye ni umwana w'ikirara rero hari abana b'ikirara ibirara biri ubwoko bubiri hari ikirara kiva mu rugo kikagenda ukamubura wageze mu bana bane wabyaye ukajya ubona uwa kane ntawe uhari ariko hari n'ikirara kiba mu rugo washyira ipasi hasi akayitwara akagurisha yaba akubise agatelefone ka mukuru akakajyana hari abantu bari mu nzu y'imana ari abakozi b'imana ariko bagurisha impano z'imana imana iravuze ngo nk'iyi televiziyo ngo ntibigukirize umwana ariko afite imana aramusengera n'ubundi umwana akira ariko burya televiziyo itayitanga n'ubundi umwana ari gukira abantu ni umwana akavuga kugira ngo ndirimbe nk'imbaza murambi 100
uyu ni umwana ariko ni ikirara yafashe impano data yamuhaye arazigurisha ariko aracyari amahirwe yarihana bikemera nawe apfa kuba ari umwana ariko yihana data mubabasha icyo kibazo uyu mwana w'ikirara yaragiye ngo afata ubwo uwo nguwo n'uri mu rugo we butuntu two mu rugo ariko aracyarara mu rugo amateraniro arahari ubuswa n'abana b'ikirara bataraha bari gusamba n'abari mu businzi ariko n'abana bari aho hanze mu byaha niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntimukagere aho mucira urubanza ariko noneho hari abana bari hano mu nzu bafata ibintu bya data bakabyaya imana yaragutumye yaguhaye ijwi ngo uririmbe wanze kuza kuririmba uri urasuzugura so nawe uri nk'umwana w'ikira iyo mana imana yaguhereye iki ko yavuze ngo amatarano yose azageragezwa ibi impano zose imana yaduhaye nimba ari ukuririmba nimba ari ukubwiriza ubutumwa nimba ari ugusirimba nimba izose izazitubaza ku munsi w'urubanza amena rero hari umwana wicaranye impano ni nk'ikira ntacyo bimubwiye umurimo wa papura akabireba ntacyo bimubwiye ibintu birapfa naba bireba arabona ko iki gikombe kitagomba kuba kiraha ariko ibyo ntacyo bimubwiye kandi umukobwa w'inyuma ari mu rugo ameza arasa nabi ntacyo ibyo bimubwiye no mu nzu ya data barakuba umwana ni nk'ikiraro umuntu udahaga agaciro ibintu bya se utitaye ku bintu by'urugo n'ubwo mu nzu y'imana rero uri aho utegereje kumva barampanurira barandirimbira baranyigisha ariko hari impano wibitse udakoresha nawe uri wa mwana ariko urabarirwa mu birari amena hari uwo wundi rero wigendeye rwose ajya kwayishamo impano zose aragenda muzi ko hari abantu bagiye mu byaha bavuye mu nzu y'imana barimo guhanura kandi basinze ntabwo mubizi bakabwiriza bari mu kabari za mpano ziracyabarimo iyo avuze avuga ijambo ry'imana yo irahiriye yirahira yesu ariko uzongera umubone mu rusengero abo ni abana bikira bagiye kure mu gihugu cya kure ariko kuko ari abana yesu ntabakuraho ijisho abateza ibibazo akabateza ibyago murabizi wa wundi ngo mu bintu byamushize hagera hajya gusangira n'ingurube ngo nazo zikamucura ngo yifuze n'ibiryo by'ingurube arabibura nabyo arabibura iyo uri umwana uzagenda gukubite yagukubitisha kanseri yagukubitisha ubukene bukabije yagukubitisha kuba mugomboni hariya muri sehashika n'ahandi yagukubitisha gereza za mageragere n'ahandi ariko upfa kuba uri umwana afite uko azakubabaza narangiza kuzana amena abo ni abana uzajya umwihariye wasambanye bagukubisa we papa wagiye nzagutabara uri umwana wanjye aba ufite igihe cyo kugutabara inzara ikurye papa noneho ndapfuye ayiwe noneho nkijije ubukene nagaruka mu muzika abana n'ubundi nzagutabara humura nzabugukiza amena abo ni abana rero bakwiye gusenga data bivuze ngo hari abana muri kumwe hano hari n'abo hanze ntituzabacira urubanza amen niyo mpamvu yesu yavuze ngo tuzatangara tubonye n'indaya n'iki tubasanze mu ijuru buriya cya kibandi wa mujura wapfanye na yesu bamwica abazi ubugingo bari bazi ko byarangiye ariko yabatanze muri paradiso rero hari abana gusa uwo mwana nubwo waniha uri mu byaha arakunze data arakunze amena abo ni abana rero bakwiye gusenga data ijambo kandi ryatubwiye ngo izina ryawe ryubahwe amen yesu ajya kuvuga ngo izina ryawe ryubahwe hari icyo yashakaga gusobanura izina ry'imana kugira ngo ryubahwe hari icyo usabwa kugira ngo wubahe umuntu nuko mbere na mbere w'umuciriye bugufi amen abantu basenga data bakwiye kuba ari abantu bafite umutima uciye bugufi ntabwo wakubaha umuntu udaciriye bugufi amen data gushakaho rero ko uca bugufi aha mwuka yarambwiye ngo guca bugufi mbashakaho hari igihe imana yibwira nk'abantu none isaba ushatse kuvuga iki yesu yarambwiye ngo guca bugufi kwa mbere mbasaba gusange muri luka 18:13 umuntu ukwiye kumusaba kubaha imana igushakaho ni ukuntu yahise imbwira ngo kubaha mushakaho ni nk'uko umukoresha w'ikoro ntitajya gushaka rero uwo ari we muri luka 18:13
reka dusome Luka 18:33 haranditse ngo naho umukoresha w'ikoro ahagarara kure naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gituza ati mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha amen umuntu uba uwiteka mbere na mbere agomba kwimenya aho ari umunyabyaha kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nubwo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana ngo kandi ngo nuvuga ngo nta urakiranutse ngo nuri umunyabyaha uzaba wise Imana yawe nyabinyo ngo n'ukuri ni kuzaba kuri muri wowe mbere na mbere kugira ngo usenge Imana ikumve uri umwana ariko nimba uri umwana arabizi ko wacumuye n'ubundi yakureba bya bintu utekereza ababireba bya bintu uvuga ababireba ariko akunda umuntu uzana umutima uciye bugufuvuga ngo naracumuye nakoze ibyaha nta nubwo nari nkwiye kwinjira hera hawe ntabwo nari nkwiye guhagarara ku ruhimbi ndi umunyabyaha ni umunyantege nke Imana ikunda umuntu ugira umutima wimenyaho icyaha amena utaza kwa ngo mana mu myaka 10 nkukorera ngo mana ngo ngiye maze imyaka 5 mu gakiza oya ugomba kuza imbere y'Imana uciye bugufi ukimenyaho kuri umunyabyaha ukabwira Imana ko wayicumuyeho mu byo wavuze mu byo watekereje no mu byo wakoze hari n'ibyo wirengagije gutunganyirira amena hari igihe ushobora kugenda hariya ukabona akana karadutorotse kavuye mu rusengero karagiye nawe ukagacaho ukiyizira buriya wirengagije kubitunganya kandi iyo umuzana buri imodoka imugonze nawe Imana yazaguhana ntabwo ko wamubonye karakamye ukagarura mu rusengero ni ibintu wirengagije gutunganya ntibikureba muri protokole ntiri na nyine ariko wirengagije kubitunganya kandi biravuga ngo uzi gukora ibyiza ntabikorere bimubera icyaha amena rero ugomba kwimenyaho kuri umunyabyaha nuzi imbere y'Imana ujye umenya nk'uyu mukoresha w'ikoro uhagarare kuruvuge ngo mana hejuru hejuru dusomere wumve ukuntu uyu wa mbere we yavuze 11 haranditse ngo umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro amen amen umva isengesho imana ititaye mana ndagushimiye ko maze imyaka 10 mu gakiza mana ndagushimiye ko buri wa kane ngewe ngera hano mana ndagushimiye ko ari ngewe bahe ijambo mana ndagushimiye umbwirije bantumira amashyi ibyo bintu imana ibyanga kubi ndagushimiye iyo ntaramije birapfa mana ndagushimiye ibyo bintu imana ibyanga kubi bene iryo sengesho ni ikizira kuwiteka ikunda umuntu uzaciye bugufi yaravuze ngo maze nimumara no gukora ibyiza uza abantu yabwiraga na ni ba Petero ni ba Yohana ni ba Paulo bakoraga ibitangaza ngo baragendaga n'imyenda yabo igakiza abarwayi aka gatambaro ni hanagura kakagenda kakazakiza abuzukuru n'abuzukuruza bawe ariko Imana yababwira ngo maze nimumara gukora ibyo mujye muvuga ngo turi abakozi b'imbura mumara kuko ibyo mwakoze n'ibyo mwahawe n'umwuka wera si imbaraga zanyu rero Imana ikunda umuntu ufite umutima uciye bugufi n'ibyo wakiranutse mujye ubishimira Imana uvuge ngo ni ubuntu nagiriwe kuba mbashije gusimbuka uriya mutego ni imbaraga zawe Mana kuba umwaka ushize nasubiye mu busambanyi n'ubuntu wangiriye kiri icyubahiro waramfashe urankomeza kuba njyewe ndirimba bikemera bakankomera amashyi Mana n'ubuntu wangiriye ni impano ndabigushimiye uyindindiremo ntukumve ko ari imbaraga zawe zibikora ijambo ry'Imana avuga ngo ntukirate ubwenge bwawe ntukirate ubutunzi bwawe Dawidi yajyaga akora ibitangaza byinshi akajya ku rugamba ngo akarwana agatsinda yarangiza akaza akavuga ngo data ndagushimiye ko wigisha ukuboko kwanjye kurwana amena rero Imana ntabwo yishimira umuntu wirata imbaraga ze tuvuga ngo njyewe ntabwo ndi nka bariya abanyazi njyewe sinzi sinkinywa inzoga njyewe Mana sigaye nuzura umwuka wera iteraniro ryose narirondoye ntabwo data abikunda amena uwo rero ufite umutima uciye bugufi niwo data ashaka kwa musenga amena ikindi kiranga abubaha uwiteka ni umuntu ufite umutima wiginga dusomere muri Mariko 7:26 kugeza kuri 30 kugira ngo tubyumve neza banjiri yanditswe na Mariko 7:7
murongo wa 26 kugeza kuri 33. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Uwo mugore yari umugirikikazi, ubwoko bwe bukaba umusirofo yinike. Aramwinginga ngo yirukane dayimoni mu mukobwa we. Aramubwira ati, reka abana babanze bahage, kuko atari byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo ubijugunyire imbwa. Nawe aramusubiza ati, ni koko mwami, ariko imbwa zo ziri munsi y'ameza zirya ubuvungukira bw'abana. Aramubwira ati, ubwo ubivuze utyo igendere, dayimoni avuye mu mukobwa wawe. Asubira mu nzu ye asanga wa mwana aryamye ku buriri, dayimoni amuvuyemo. Amen. Amen. Twumvise uyu mugirikikazi, uyu munyamahanga. Bibiliya iravuze ngo asanga Yesu aramwinginga. Uzasoma ahantu henshi abigishwa ngo asanga Yesu baramwinginga, buriya no kugirirwa neza. Buriya Yesu baramwingingaga. Ntabwo Yesu bamutegeka. Yesu akunda umuntu ufite umutima w'uwinginga, umutima usaba winginga, udategeka. Ngo mana, usiwe wabimbwiye se, ngo none nge sinakoze ibi n'ibi, ngo nge simaze kubwiriza abantu ntibihane, sinabatisha abantu mirongo. Njyewe, Yesu akunda umuntu ufite umutima winginga. Ngo uyu mugirikikazi yaringinze, Yesu anamubwira ijambo ribi, aravuga ngo ibyo kurya by'abana nta wabijugunyira imbwa. Ariko arakomeza aringinga aravuga ngo naho imbwa ariko zirya nubwo ari imbwa ariko ngo zivitufungukira tuvuye ku meza ya shebuja. Yesu aravuga ngo kuvuze gutya genda bikubere. Rero Yesu nubwo yatinda gusubiza ugomba guhora winginga. Muvuge ngo mvuye mu yitatu niba utabikoze uzabireka. Ntabwo ibyo ngibyo bikanga Imana ngo mana ngo nimba uyu mugabo utamufite uzamureka. Uya ngo mana ngo nimbi yomodoka barayimuze busanga. Ntabwo ibyo Yesu abikunda. Akunda umuntu warana umutima winginga, nubwo icyo cyifuzo kimaranye imyaka itanu gisengera, komeza winginge. Abo ngabo ni wasa data ashaka ko bamusenga. Ni abantu binginga, imitima yinginga. Vuga ngo mana nubwo utabikoze ariko urabishoboye, nubwo uyu munsi byanze ariko ejo wabikemura. Nzi yuko ushobora byose data, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Ndabizi mana naho igiti cyatemwa ariko burya kirongera kigashibuka. Mana nubwo banyanga, nubwo uyu munsi byanze, nubwo abana batari kwiga ariko mana haracyari ibyiringiro. Utaho uzabaha minerivari. Nubwo uyu munsi naburaye ntibikubujije kubura Imana wa mana we. Imana ikunda abantu bameze gutyo. Ubu uyu mugirikikazi wa ku isi mbwa wowe wahagaruka. Ariko Yesu akunda umuntu ufite umutima winjiye. Uciye bugufi winginga. Amena. Turebere gutegekwa kwa kabiri. Ingoma za mbere amateka. Ingoma za mbere bice bitanu murongo wa 20. Ingoma za mbere. Bibiliya yanditse terime zo muri Bibiliya ntagatifu ko amateka. Ariko Bibiliya yera ni ingoma za mbere. Bice bitanu murongo wa 20. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Bakirwana nabo baratabarwa. Abahagari n'abari kumwe nabo bose batanga mu maboko y'Abarubeni n'Abagadi. Y'Abarubeni n'Abagadi n'Abamanase. Kuko batakambiye Imana muri iyo ntambara, ikemera guhendahendwa kuko bayiringiye. Amena. Ikemera guhendahendwa kuko bayiringiye. Uwiteka Imana arahendahendwa. Amena. Ngo ikemera guhendahendwa kuko bayiringiye. Naho nashakaga cyane. Iyo usenga Imana ni uguhendahenda. Mana nzagukorera ibi, n'ukuri wikoze nanjye nzakora ibi. Mana n'ukuri nzagukorera. Ibyo nibyo uzi abashaka ko tumuhigira imihigo, nawe azabona ibyo atwishyuza. Rero nuka yaravuze ijambo ry'Imana yavuga ngo ntimukayobe, Imana ntinegurizwa izuba. Si byo? Ntabwo Imana ivuga ngo mana nubikora uzabikora n'utabikora. Oya, ntabwo inegurizwa izuba.
ahubwo yemera ko tuyihendahenda ukayinginga ukayibwira ibyo uzakora ukayibwira ibyo uzatunganya none utatunganyaga ukayibwira ko n'ukuri ari kijya kibazo ntago ari wowe mana kibazo impamvu utabimaze ukubera wowe ntago uri igisaba ahubwo ni njye ariko tunganya ibidatunganyiye muri icyo maze nurangiza ibintu ngusaba wime imana yemera guhendahenda ngo kubera iki kuko bayiringiye rero nimba imana ariyo wiringiye ntuzayihinure impamvu iyo uhendahenda umuntu ni ukubona ariho gutabarwa kwawe kuri kaba nta wundi wabinkorera ntamuhendahenze se uyu mubosi ntamuhendahenze akanyirukana kuri aka kazi nzakabona ubusa uyu mugabo wanjye ni ntamuhendahenze akanyirukana noneho uzagenda bite rero umuntu uhendahenda ni umuntu ubona nta handi hari ibyiringiro rero imana iba ishaka ko tuyiringira ukavuga ngo ango ntabyo yakushobora mama ntabyo yashobora data byaramunaniye uwo ukabyarawe imana uwo ukabyarawe ukamwumva ukamwita amazina meza imana niko ibikunda ikunda guhimbazwa ni umwami ikunda kuramywa rero umuntu imana ishaka ko asenga ni umuntu ufite umutima uhendahenda winginga kuko Imana irahendahenda amena ijambo arongera arababwira ngo kandi ubwami bwawe bose undi muntu Imana ishaka ko asenga ni umuntu uzana ubwami bw'Imana mu isi ubwami bwawe buze mu isi nk'uko mu ijuru bumeze ubwami bw'Imana iyo buri mu isi icya mbere iyo ubwami bwa Yesu bukurimo ugomba gusa n'ab'ijuru ugomba kuba ufite umutima wejejwe mu ijuru ngo barera cyane nta cyaha kihaba tujye tubiririmba ibyaho byawe ni byiza abamarayika ni beza ngo uyu mumarayika aboneke ngo umucyo uhita wuzura mu nzu ibintu byo mu ijuru ni byiza rero Yesu ashaka ko ubwami bwe buza mu mitima yacu ukaba wejejwe Imana ikavuga ati do uyu mwana wanjye ariho aragerageza yenda ntabwo wageza ku mumarayika ariko uriho uragerageza kwanga ibibi uriho uragenda wezwa ijambo ry'imana aravuga ngo icyo imana ibashakaho ni ukwezwa kwanyu no kuri ku busambanyi niko ijambo ritubwira iyo ushaka ubwami bw'imana rero kuba muri wowe ni ugukurikiza amategeko y'imana amena ni ukuyoborwa n'ijambo ry'imana dusomere muri yohani 15 umurongo wa 7 reka dusome mu ivanjiri ya Yohana ibice 15 umurongo wa 7 nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa amen amen iyo ijambo ry'imana riri muri wowe otomatikwa muhita wizwa imana kwera kwacu igupimira mu kigero umunzani dupimiraho idupima uburyo twubaha ijambo ry'imana kubera ko hari n'abangeso nziza aho ngaho ntabwo imana ibita abana umuntu udasambana kubera ko nyine atabikunda hari umuntu utanywa inzoga gusa ntihari umuntu utaranywa inzoga akaba ashaje ataranywa inzoga kandi atarigeze akizwa hari undi wangeso nziza ariko hari abantu imana yita abana ni abantu bubaha ijambo ry'imana akavuga ngo impamvu ntasambana nuko ijambo ribimbuza impamvu nkorera imana si uko batamvuga si uko batandwanya ni uko ari imana yabindigitse impamvu nteranira hano ni uko ni imana yahanyoboye si uko hatari ahantu heza ye hari ibintu byiza ibintu byose ukabikora kuko ari imana yabigusabye ibindi byose ugakiranuka uko ijambo rigusaba bibiliya iravuga ngo hari abantu biremeye gukiranuka kwabo abo ngabo imana ntabwo ibitayeho hari abantu biremera gukiranuka kwabo da hari abantu nigeze kumva bavuga ngo kugira ngo basenge bumve ko imana ibumvise ngo nuko bivusha amaraso ariko nabo baravuga ngo barasenge kandi bakubwira ko bari gusenga imana ariko ntabwo ibyo ngibyo ari by'imana idusaba imana ishaka ko dukiranuka kuko ijambo ridusaba ukayoborwa n'ijambo ntuyoborwe n'amarangamutima ngo njye ariko niko mbyumva ariko ijambo nimba ariko ribyumva ryo umvira ijambo amena uko niko bene ubu witondere ijambo ry'imana wowe ushobora ukubibona mu bukene bwawe urugero
uri umukobwa ukeneye umugabo ariko mu bukene wavukiyemo famiye uko bimeze wowe wumva ko washaka James kuko afite amafaranga afite byose aranagukunda guhakeye ariko Imana ikaza ikagusanga ikakubwira ngo hoya ngo shaka Dani ukareba ugasanga ni umukene usibye kukubwira Bibiliya nta kindi afite ariko mu by'ukuri n'abajyanama n'ubwenge bwawe bwakubwira ati uyu mugabo ni uzakemura ibibazo by'iwanyu byose kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuru none nudashaka kuyizabubakira nudashaka ariko nimba muka yagusanze akakubwira ngo uyu mureke nubwo afite ibifatika shaka ushobora kuba wowe uyobowe n'ubwenge bwawe yenda na famiye yenda na mama ariko ntabwo ibyo ngibyo byemera ntacyaha uko amahitamo yawe Imana yaduhaye uburenganzira bwo guhitamo rwose yaravuze ngo mbahaye ubwenge dore inzira imbere ebyiri zanyu imbere yanyu hashyize inzira ebyiri uhitemo icyiza n'iki gusa wibuke ko ikibi kijyana kurimbu kandi cyiza kikajyana mu bugingo kandi nagira ngo nkwishurire abakeye ariho binjira muri iyo nzira ijyana mu bugingo rero Imana yaduhaye amahitamo mu bintu byose Imana yaremye nta kindi kintu yahaye amahitamo kereka umwana w'umuntu abamarayika ntibahitamo iyo Imana ivuze bahita bakora igiti Imana ikibwiye gihita gikora imbwa Imana yibwiye ihita ikora injangwe yibwiye ihita ikora ariko umuntu urabanza ukanga abaho yasimbikora nzabikora ejo voya rero itwe yaduhaye amahitamo ushobora guhitamo nabi ibyo n'uburenganzira bwawe ariko ingaruka nizo kibazo rero Imana nikubaza ikintu kibi si uko ntabwo ifite inyungu nyinshi ntabwo bari buyuname inshuro cumi mu ijuru wavuga ngo urebera kuko utakoze icyaha ahubwo impamvu iba yanga icyaha ugiye kujyamo ni wowe ibiporotekitinga ntabwo Imana iyo ikubuze icyaha ntabwo iri guporotekitinga icyubahiro cyayo mu ijuru barayubaha pe no mu isi hari abayubaha ariko iyo ikubwira ngo wikore ibi mwana wanjye ibikurinda ibyago ibikurinda akaga ibimana imbere yawe hari umwobo satani yagucukuriye ukakubwira ngo ntugere rero ishaka ko tugira gukiranuka dukuye mu ijambo kumvira kuruta ibitambo amena ujye wumvira Imana rero utarebeye ko abandi bakubwira amahitamo yawe inama z'abantu ujye wumvira Imana rero ijambo rya data rya Yesu nituryitondere ibyo tuzasaba byose izabiduha niba Yesu ashobora kukubwira kubwishyura Bibiliya ashobora no kukubwira kubwishyura umwuka wera mwuka akagusanga si ibyo muri Bibiliya ntaho uzabona yenda ngo ntuzashaka umwuka ariko umwuka yaravuze ngo mbasigiye umufasha uyu azababwira n'ibyo ntababwiye si ibyo rero ashobora gutuma umwuka akavuga ati mukobwa wanjye ufitiye ibyiza byinshi ariko jya mu murimo jya muri korari jya muri porotokole nkorera iki mwana wanjye nutumvira uwo mwuka nutemera kuyoborwa n'itegeko ry'imana wabwiwe n'umwuka wera hari icyo uzasaba data nawe ntakiguhe amena nitwitondera amategeko y'imana tukitondera ijambo rya yesu ibyo tuzasaba byose azabiduha amena rero buriya hari ibyo ataduha kubera ko ntabwo twitondera amategeko hari ibyo nyine duhitamo amahitamo yacu tugakoresha amahitamo yacu aho imana ntituyihe agaciro cyangwa tugatinda kuyumvira natwe tukarushaho gutinda kwegera ibyacu niyo mpamvu tuvuga ngo ubushake bw'imana burasharira kuko njyewe nashakaga ibi arangije ampa biriya ampa ibyo njyewe ntamusabye niyo mpamvu mvuga ngo biransharire kuko nashakaga umugabo w'umukire ampa w'umukene ngo narashaririwe nyine ubwo ni ubushake bw'imana ariko nibwo butugirira umumaro amena rero mureke niba dushaka kuba abana ibyo dusaba byose tukabihabwa twitoze kumvira umwuka wera icyo agusaba ugishyire mu bikorwa icyo udashoboye umusaba imbaraga nicyo cyiza cye we nta dusaba ibyo tudashoboye ngo ahubwo ahamagara abanyantege nke akabaha imbaraga ahamagara abadashoboye akabaha gushobora imana rero ikeneye ko nyine ugira guca bugufi ukavuga uti mana urabimbwiye urabinsabye ariko simbishoboye kamere yanjye rwose ntibyakwemera iwacu twebwe tumeze gutya na gutya murabizi abanyarwanda dufite krizi ikibazo cy'amoko mana ikakubwira ngo shaka uri ukavuga uti mukuri mana nanjye ubwanjye none fasha
umutima uca bugufi umbe kumukunda umbe kwemera ubushake bwawe uyihenda hendo ibwira uti jyewe kamere yanjye ntabwo nabemera niko neye iwacu nyine nuko tumeze ariko yisa iki ni cyo Imana yakundiraga Dawidi Dawidi yagiraga umutima uca bugufi akaza akabwira Imana ukoraga bati jyewe ndi umusambanyi ahubwo burya no kuba cyagiye ntarabikoze n'ubundi bwawe ubundi jyewe mu byaha niho navukiye rero mbabariye ariko hari umuntu Imana ibwira ngo wakoze icyaha cyangwa se umukozi w'Imana yakurondora ukavuga ngo harasinze ahasubiye ngo warambonaga twari turi kumwe ariko Imana ikunda umuntu ufite umutima genda ubwira Imana ngo Imana ntijye yirengagiza ukuri ko mu mutima genda ubwira uti igihe kamere yanjye ni mbi bariya bagusimba akunda numva kubana nawe ntabishobora ndemamo umutima mushya amena abo ni bo Data ashaka ko bamusenga bantu bagira umutima uca bugufi wimenyaho intege nke zawe amena rero Imana nigusaba ikintu ntuzayibwire ngo ntiwagishobora uzajye nibwire ngo mpimbaraga yakoze kuri Mose tigenda ungire mureke kutuzanira ubwoko bwanjye ati Data we urabizi ntabwo nabishobora ndatetemanga nta nubwo njyewe ndero ntabwo nzi kuvuga vuba ngira amagambo make Mose yari umuntu ugira amagambo make umunyamahoro kose ntabwo nabishobora pe ariko Imana iramwemeza agera haragenda akoze kuri Yeremiya ati genda uhanurire buriya bwoko bw'abanyabyaho babwire ko gusambana bizatuma barimbuka babwire ngo mwabagabo mumute abagore mugiye gupfa ugende ubwire bari abagore ngo mumwebwe mutuha abagabo mugiye gupfa nabi aravuga ati Mana ntabwo uzi ukuntu basuzugura Yesu we ntaho na urabaza banantera amabuye maze Yesu arabwira ati bagiye ndabizi ko mutumye ku bwoko bw'abagome ariko se ntiyagiye rero Yesu nagutuma nakubwira uzavuga uti mpimbaraga kuko n'ubundi ajya kubireba yabonaga ko bishoboye yarabizi neza ko bishoboye yarabizi neza ko iriya korari uzayiba ari inyamagambo yarabizi neza ko uzaba muri ra rusengero nubwo harimo ibibazo biriya na biriya yarabizi neza ko uzabishoboye yarabizi neza ko iyo protokoli uzayishobora nubwo utagira imyenda myiza akawe kamwe kambare uze yarabizi neza ko uzabishobora amena rero ntabwo Yesu adusaba ibyo tudashoboye niyo tutabishoboye ngo tubishoboze niyo mpamvu dusabwa kumvira umwuka wera ibihe byose icyo agusabye cyose iyo utagishoboye arakigushoboza kuko Bibiliya iravuga ngo nzabohereza umufasha Mwuka wera ni umufasha ntabwo umuntu yaza kugufasha utakoze yagufasha iki kidahari nutangira gukora nawe azazafasha sibyo rero nimba umufasha twaramuhawe mubwira uti ndagiye ngaho ngwi n'umufasha ngiye muri korari ngaho ngwi n'umufasha ngiye muri rura rugo ngaho ngwi n'umufasha amena rero nitwe tubanza kumvira kwambara kumvira Imana nayo igakora umuntu rero ukwiye gusenga Imana ni umuntu witoje kumvira umwuka wera kuko uwo niwe Imana yita umwana amena kandi ijambo ryatubwiye ngo nimusenga ngo mujye muvuga ngo ubwami bwawe buze ibyo mushaka biho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru amena buriya mu ijuru ikintu kihaba ni ugukora gusa abamarayika baba bari mu kazi ibizima biba biri mu kazi abakuru makumyabiri nta mushomeri uba mu ijuru ubundi umuntu ukwiye gusenga ni umuntu umukozi w'imana umuntu ukorera imana umuntu ukorera Data mu ijuru umva mu ijuru bajya bakubwira ngo berekwa ngo babonye bamarayika bariho kwakira ibyifuzo babonye bamarayika bari kwakira amashimwe mu ijuru nyine baba bakora abadahimbaza bari mu kazi barimo barashaka ibisubizo by'abera nuko mu ijuru ni ugukora na Yesu yaravuze ngo ndakora na Data arakora n'Imana ihora mu kazi na Yesu n'ubu ahora mu kazi Imana ishaka ko tuyikorera nimba ushaka gusenga Imana ushaka umurimo ukorera kwawe nimba ushaka kwemera nk'umuntu ukwiye kuyisenga ishaka umurimo w'Imana ubamo itorero ubamo genda ushaka akazi nushaka ko ujya gukoropa toilette ugere Imana ngo nanjye nakoze
Nusha kujuzindu kuhanaguri intebe uvuga ngo Yesu nanjye dore nakoze. Niba utazi kuririmba ukaba utazi kubwiriza, pasi genda wingingira umurimo ntawe uzavuga ngo ntuzi kwinginga. Imana ishaka ko tuba abakozi mu ijuru, ni ugukora gusa, gukora gusa. Rero niba ushaka gusenga Imana, itunze gukorera Imana. Iyi kubwira ngo kora iki, ni ukubigira ngo izaguhe umugisha, none si ukora si uhembwa. Ntabwo rero izaguhemba wirirwa wicaye, maze imyaka itanu mu itorero nta murimo ubamo, ubona ibipfa, ntiwaza ngo uvuge uti mushumba buriya njyewe mbona nakora nk'ahariya biriya bigakemuka. Imana ikunda kuba umukozi. Amena. Kandi mu nzu y'Imana hari byinshi byo gukora. Ikindi mu ijuru, ikindi ikintu kihaba ni ukumvira. Ubundi abamarayika ni nk'amarobo. Imana ivuze ngo kora iki, ahita yiruka. Imana ivuze ngo fata iyi Bibiliya uyishyire Christophe. Ntabwo marayika ashobora kuba ati ariko nabonye John ariwe utayifite. Nabonye Christophe afite akazi, ngerekanye kwihera John. Ibyo ngibyo ntabyo marayika areba. Icyo Imana ivuze ahita ishyira mu bikorwa. Imana ivuze ngo shyira Clarisse umugabo. Ntabwo marayika ashobora kuvuga ngo yego kandi Claudine amaze imyaka icumi amusaba. Marayika arabati igihe bantumye bampaye umugabo wa Claudine, ibya Clarisse n'ibindi. Nuko rero mu ijuru barumvira ijana ku ijana. Ni icyo Data rero kindi dushakamo kumwumvira sangisikisi. Ibyo nababwira nta komedi. Nk'uko biba mu ijuru. Urumva uwo mutego. Umaze kubwira Imana ngo ubwami ngo bibe mu isi, bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ngo none Mana, ngo rero, ngo n'ubundi nari nkeneye imodoka. Akavuga ko nakubwiye ngo byukusenge burya warasenge. Ko nakubwiye ngo ushyire mesaje runaka hariyo wamushyiriye. Ko nakubwiye ngo ujye muri porotokole mbese hari aho wagiye. Wamaze neza wowe kwiciraho iteka. Wamaze kubona ko kwishyiraho ko atari wowe ubikwiye. Muri rya sengesho wavuze. Wamaze kwirega. Amena. Niyo mpamvu yatubwiye ngo tujye dusenga iri sengesho. None ko mu ijuru banyumvira ijana ku ijana, wowe uri kunyumvira. Twavuze ngo nibyo udashoboye uzabisabe Mwuka Wera biguhere imbaraga. Amena. Ikindi rero Yesu aba dushakaho mu kumukorera ni ukuzana ubwami bwe mu bantu. Yesu aravuze ngo mugende muhindure abantu abigishwa banjye. Nimba waramenye Yesu, genda umumenyeshe abandi. Ngo nubwo waba utazi kuvuga menshi, ujye ubwira abantu ko Yesu agira neza. Ubwire abantu ko Yesu yagukijije. Ni ngombwa kuba umara isaha uvuga nkanjye? Oya, ntabwo ari ngombwa kuba uzi gusobanura Bibiliya. Bwira abantu ko Yesu yagukijije indwara. Ufite igihe Yesu yanyujije ubusambanyi ariko ni kuri Yesu arakiza. Njyewe Yesu yampaye amahoro yo mu mutima. Ibyo byonyine ntabwo agusaba ibintu byinshi. Amena. Ashaka ko tugenda tugahindura abantu abigishwa be. Ugenda ubwira abantu ko Yesu agira neza, ubwira abantu Yesu ko yakuruhinguye, ubwira abantu ko Yesu atanga abagabo, njye yampaye umugabo. Ugenda ubibwire Yesu, njye namubonye namusengeye. Nabonye umugabo narasenze cyane, myaka igera nko ku icumi musengera. Ugende rero ubwire Yesu ko yaguhaye ya modoka warasenze. Genda ubwire Yesu ko yaguhaye diplome warasenze. Ngo ugende burya ni n'umuhanga mu ishuri kandi urabizi ko wanakoperaga rimwe na rimwe. Ubwire Yesu uti jyewe iyi nzu Yesu wayimpaye nakodesheje imyaka icumi, njye nabaye no mu nzu y'icyumba kimwe na salo. Ugende ubibwire abantu ko Yesu yabigukoreye. Ntukabwira ngo njyewe ariko navutse ngo ibintu byose ari byiza, ngo njye ntabwo nzuko inzara iryana. Wabwiye abantu ko Yesu yagukijije inzara ko nawe ubizi. Amena. Aleluya. Impamvu Yesu aducisha mu bibazo ni ukugira ngo tuzajye kubwira abandi ko Yesu akize ibibazo. Amena. Niyo mpamvu uri guca muri ako gahinda mu mibabaro mu nzara abandi babimena, wabuze akazi burusha ubwenge bagafite, abandi bubatse neza, uri umugore mwiza ukora ibishoboka byose umugabo wapi,
na hagunku uzaje nugira abandi ko Yesu yuba. Amena. Niyo mpamvu aducisha mu mibabara abaturemera ubuhamya. Aduhamija. Amena. Wari umuntu uva ahaguruka hano akajya muri Amerika kuvuga ko Yesu yamukijije inzara gusa. Arubwo buhamya vuga. Atagiye kurangura adafite diplome ziri mu kabati agiye kubwira abantu ko Yesu yamukijije inzara. Rero Yesu nagukiza uzabwira abandi kwese agira neza. Amena. Icyo rero ubenu niwe Yesu ashaka kwa musenga. Ikindi adushakaho ubwiriza abantu ukoresheje n'imbuto zawe nziza. Imbuto. Imbuto zirabwiriza no kurusha amagambo ngo kora ndebe utavuga numve. Imbuto zawe utanavuze. Ushaka kuba turi amukobwa arakijijwe. Uriya musore arakijijwe. Kuva twabana muri aka kazi. Ndi comptable nawe ari comptable. Sinigeze ngo nayibe. Iyo mbonye amafagitire amwe tuyajugunya we ntabikora. Utanavuze. Bakubaza ariko wowe utabikora tugiye kumurokore. Ariko kuri umukobwa mwiza ko abagabo bagukunda ko abasore bagukunda kuki wowe utararugenda ijoro kuki udasohoka nk'abandi kuki utazi ku gisenyi nk'abandi ahubwo ati yewe ndi umurokore ngira uko ngenda ndi umukristo njyewe nzahura niwe imbuto zawe zavuga ubutumwa no gutafata bibiliya nkubwiriza abo ngabo rero bafite imbuto bera imbuto mu kazi bera imbuto ku ishuri bera imbuto mu bajeni mu rungano mu badotwo bera imbuto abo ngabo niwe data ashaka ko bamusenga amena imbuto zawe zavuga ubutumwa bwinshi kuruta kuvuga ibyo udakora kuko iyo uvuga ibyo udakora umubuza n'abandi kwinjira nicyo Yesu yapfaga n'abafarisayo inyuma wabonaga bakiranuka ariko ngo bari abanyabyaha ngo buriya ku isabato baravuga ngo ntibakora ngo noneho bari bafite abakozi ngo bari bafite abagaragu bakajya bakoresha amafarashi yabo ku munsi w'isabato ngo akajya kurangura mu bindi bihugu by'amahanga ngo niyo mpamvu Yesu abaciriye bamugani ngo erega ngo biraruhije ngo ko umutunzi yakwinjira mu bwami ngo kurusha ko ifarashi yakwinjira mu rushinge mu mwenye w'urushinge nuko arazi ko amafarashi yabo akora ku isabato kandi bari mu rusengero dore n'abana baraha n'iki ariko inyuma afite abakozi bamukorera kandi bamukorera ku isabato ariko akakubwira ukuntu yubaha isabato ijana ku ijana rero ntago Imana ishaka ko ari agakiza tuvuga ku munwa Kristo uri ku munwa ntacyo avuze ni Yesu uri mu mutima iyo ari mu mutima rero dushoboza kwera imbuto zikuriye abihari kuko hari ibyo atakwemerera gukora hari aho atakwemerera kujya nubwo abandi bose bahajya hari ibyo atakwemerera kuvuga nubwo abandi bose babivuga iyo Yesu ari muri wowe niwe udushoboza kwera imbuto amena rero bene uwo muntu Kristo ari muri we Kristo ari muri we aba mushoboza kandi Yesu aravuze ngo erega umutwaro wanjye nturemereye buriya ushobora kubaho ntasambara ntibyashoboka Kristo apfa kuba ari muri wowe ntabwo umutwaro w'uremereye kuko araza akawutwikorerera akawudufasha arabizi ko kamere y'iwacu ariko tumeze arabizi ko aho twavutse ariko bimeze ariko iyo amaze kwinjira muri wowe akumara ya nyota yose akakumara inyota y'icyaha akakumara inyota y'inzoga akakumara inyota y'ubusambanyi byose noneho akagushoboza kwerekwa buriya kuvuga ngo abakristu ntabwo aribo babivuze abantu bari abarebaga bakavuga ngo ni abakristu ngo bariya abantu ngo ni abakristu ntibakiza mu kabari ni abakristu reka ntibagishaka abagore benshi tibare ni abakristu reka ntibagisamba ribafata gutyo nta wundi wabise abakristu n'abapagani babise abakristu nawe rero ntabwo ari ngombwa ko tukwita umurokore ahubwo abapagani baba bari bakwita umurokore mvuge bati twebe ntitujya dusangira pe naramuterese njya mwoherereza n'amayinite ngo ampamagare wapi amacati njya mwiyenzaho ngo numve ibyo avuga rikareka hari amagambo mubwira ariko nasanze ari umurokore koko amena imbuto zawe zibwiriza neza cyane kurusha kujya kuri stade kubwiriza abantu kwese agira neza amena izo muri bo muri izo haba harimo imbaraga zihindura kuko abavuga ati ko yabashije kumuhindura ni gute njyewe ntahinduka amena
rero mureke tugira imbuto zikuri yabihanye ibyo ngibyo bizatuma nitubwira data azavuga ati none se nanjye kubyo musaba ubikora nanjye rwose icyo nsaba cyose ndakiguha amena abo rero nibo data ashaka ko bamusenga amen mu magambo make iyi mirongo ibiri Yesu yavuga yashakaga gusobanura aba bantu abantu ubwo tugeze kuri conclusion abantu data ashaka ko bamusenga ni abana be abo nibo ba mbere ashaka ko bamusenga abandi ashaka ko bamusenga ni abubaha Uwiteka abubaha Uwiteka twababonye mutima ubu bagira abandi ashaka ko bamusenga ni abantu bazana ubwami bw'Imana ku isi bagaragaza kwera kw'Imana umuntu akavuga ati ni ukuri uyu nguyu uko duherukana mu mwaka ushize si kwa kimwe kera ukuntu yavugaga yewewe kera uzi ukuntu yagendaga kera uzi ukuntu yambaraga kera uzi ibigambo byamuvagamo ati none cyane ukuri yarakijijwe abo ngabo bagaragaza ubwami bw'Imana abo nibo bakwiye gusenga data abandi ni abantu bakorera data abo ngabo nibo data ashaka ko bamusenga amena Imana yacu rero ibaha umugisha murakoze kuba mwumvise iri jambo Yesu abagirire neza tugiye kwinjira mu kanya keza ko gusenga ndagira ngo duhaguruke dusenge tugiye gusenga Imana mbese muri abo bantu basenga Imana urabona uri muri abo bantu bakwiye gusenga Imana urabona ukwiriye urabona ukwiriye nimba ubona udakwiriye tugiye gusaba Imana imbaraga